Ibihe byiza kuri wowe muntu wakoze subscribe kuri Gasuku Media TV wino wa mpungu w'abanyarwanda Jay Squeeze wa mipango nkuko mumaze kumenyera rero tutaje dutinzamo mu kubazanira amakuru abarimo aragenda acicikana hirya no hino ku isi ndetse ya makuru y'ibyamamare bya hano iwacu mu Rwanda kuri uyu munsi rero amakuru dufite tugiye kuyahera mu itsinda rya The Men cyangwa se The Men Music on the top nkuko basanzwe babivuga The Men Music rero iyobowe n'umugabo bita Mupenda Ramazani ni umwe mu bagabo bazi gushakisha amafaranga cyane ndetse umwe mu bagabo twavuga ko ari inkingi za mwamba muri uyu muziki wa hano iwacu mu Rwanda uyu mugabo rero Badrama cyangwa se Mupenda Ramazani akaba ari mu byishimo bikomeye cyane aho yibereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika dore ko abantu benshi cyane bakomeza gutekereza ko uwitwa Badrama ashobora kuba yarigiriye muri picnic ariko si ko bimeze dore rero ikintu cy'ambere nakubwira ko kimaze gushimisha uyu muvandimwe Mupenda Ramazani ndetse n'itsinda rye rya The Men aho ayoboye umukobwa twavuga ko ari we mukobwa umwe rukumbi uyoboye abandi hano mu gihugu cyacu cyo mu Rwanda uwo nta wundi ni Marina ndetse nkaba nabura kuvuga ko uwitwa Calvin Mbanda uherutse kwirukanwa nawe kuri ubu ngubu akomeje kwinginga uyu mugabo ngo ni Mupenda Ramazani zani aho yibereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika amubwira ati nyamuneka wo kabyara we nubundi wantoraguye muri mondisi ntago ugiye kuba wansiga ku nzira gira wongera ungarurembe umwana mu rugo ndetse urabizi ko ari wowe data muri bijyanye na muzika gira rwose uce inkoni zamba nta mwana udakosa cyangwa se nta mwana utagaruka wabona ngo umwana acibwa rero witwa Badrama Mupenda Ramazani nkuko nakomeje kugenda mbibabwira haruguru aho yibereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri uyu munsi nibwo yakiriye igihembo gikomeye cyane rubuga rwa YouTube rusanzwe rwarateguriye abantu bose barimo baragenda bakora cyane dore ko iki gihembo kitari cyakabonwe n'uyu mugabo ubwo yari afite Safi Madiba uherereye mu gihugu cya Canada ndetse umwe mu bagabo tutazi ko agikora muzika nk'ibisanzwe cyangwa se agikora muzika nkuko byari bimeze ndetse abantu benshi bakamara banakomeza kugenda bavuga ko Safi Madiba ubuzima muri Canada ibintu bimeze nkaho byanze ndagira ngo rombabwire ko witwa Badrama kuri uyu munsi ibyishimo byo ni byinshi ni ibintu atajya gatekereza muri uru ruhando rwa muzika ariko kuri uyu munsi bikaba byabaye dore ko hari n'abantu benshi cyane bakomeje kugenda batera comment ku rukuta rwe rwa Instagram ubwo yaramaze kugaragaza ibyishimo afite ndetse baza kuza kubaza uwitwa Queencha Yvonne umwe mu bakobwa bari bayobowe na Badrama nawe aburi cyavuga bitewe nuko yamaze kwikora mu itsinda rya The Men avuga ko agiye kujya gukora kariyeri solo nyuma yaho rero amatunda atangiye kugenda sarurwa nkuko muraza kuza kugenda mubyibonera mu mashusho twabateguriye ndetse nkuko wenda namubwanyu murimo muragenda mubyibonera nta wabura kuvuga ko rwose ari ibyishimo uyu mugabo rero ho gatoya Mupenda Ramazani numwe mu basore bakiri bato ariko baze gushakisha ubuzima ndetse aho ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nkuko wenda bakunzi bacu bagendaga babitubaza bati ese Badrama bimeze bite ubuzima bwaranze arahunga bimeze bite ndagira ngo mbabwire rwose ko uwitwa Badrama amaze kutwereka koko ibyo yagiye muri Amerika atari imikino cyangwa se imishipoto nkuko abantu bashobora kuba babikeka ahubwo uyu mugabo ashobora kuba arimo arakora cyane kuri uyu munsi rero n'iyi saha nkubwirira murabizi neza ko Kasuku Media TV tutajya dubura kubagezaho amakuru y'ibyamamare nyarwanda byanyu ndagira ngo mbabwire ko uwitwa Mupenda Ramazani nkomeje kubabwira uyu nguyu Badrama amaze kwakira icyo bita Silver Baron rero ni igihembo YouTube yashyizeho ku muntu umaze gukwiza aba subscribe 100,000 batarimo umugurano numwe ndetse ibintu ashyira kuri YouTube channel ye iyo ngiyo yujuje 100,000 bikaba ari nta copyright bifite cyangwa se bikaba ari nta makemwa Badrama rero nawe numwe
mu bantu bake cyane hano mu Rwanda bashobora kuba bakiriye iki gihembo cya Silver Baron. N'abahanzi bake cyane cyangwa se ni amatsinda make cyane hano mu Rwanda ashobora kuba afite iki gikombe cya Silver Baron cyangwa se iki gihembo cya Silver Baron. Bivuze ngo icyo gihe YouTube channel yawe ibimaze kugira akantu ka respect runaka baba bakurespectinzeho kugira ngo noneho utangire kugaragara nko mu YouTube wanyawe atari bya bindi byo kuvuga ngo urimo urishakisha. YouTube channel zidafite kiriya gihembo cya Silver Baron akenshi na kenshi usanga wenda nk'iyi nka YouTube cyane y'umuhanzi ku giti cyangwa se wenda nk'iyitsinda nk'uko nguko demeri byari bimeze. Akenshi abantu bashobora nko kuza kugusura kuri kampani yanyu hano mukorera bakajya bibaza se mwebwe nta n'igihembo na kimwe mugira cya YouTube bivuze ko wenda mwayiguze bivuze ko wenda nta mbese nta bushobozi runaka capacity runaka mufite yo kuba wenda ibyo bintu mukora mu nyine mubikora muri punctuel cyangwa se muba muri actuel. Iyo rero na actualité ikunda kubaho cyane kuma labels kuma tsinda se cyangwa se wenda kuba hanzi muri rusange bikorera ku giti cyabo wabukora career solo wabukora ku mwitsinda ariko burya ubukeneye kuba wabona akantu kaguhereza respect cyangwa se kaguhereza respect mu bandi bantu kugira ngo nibazajya banahagera aho wabukorera hose bajye bavuga bati eh runaka burya eh bigurutse na gutya YouTube murekonesa kuko iyo maze gufata iyo Silver Baron bimaze kuvuga ngo YouTube rero ibimaze gukurikonesa baragenda bagahita bati burya mu bantu twahaye igihembo n'itsinda rya demeni naryo ririmo bivuze ngo rero icyo gihe ubuhawe aka respect runaka ndetse na buri muntu wese ushobora kuba yakubona ashobora kuba yavuga ati runaka afite respect n'icyo gihembo rero uwitwa Mupenda Ramazani nkuko wenda mwajye mubibona mu mashusho aho yibere muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kimaze kumugwa mu ntoki rwose ndetse akaba nabyishimiye rwose nkuko mubibona rero igihembo murabona ko kinanditseho n'izina ryabo si bya bindi bya burani si bya bindi byo kubeshya beshya ngo nibyo wagiye kugura nyabugogo ngo kaza ugahimba himba ari biyerekeye rwose ku mugaragaro izuba riva banditseho ngo ni the main music for passing 100 subscribers akona gahemba rwose YouTube ibimaze kubagenera nka the main music. They meant music rebound. We passing a town. Oh my God. I love this. They meant on the top. Thank you, everybody. Thank you, my artists. Thank you, my management. Thank you, my team. Thank you, Google. Thank you, YouTube. Thank you, Nameless Campos. That was your title. Thank you, Rick. No.